Mutoza wundi warusanzweho ninde? Kadogo. Kadogo. Ah, uburongera uramubirindukanye. Banda nge ndamubirindukanye. Bifu zirongeye zirabyinje nanone. Sorry bro. Sorry guys. Man, naravuze ni ese kubera iki? Uri ku Kuki ufata mama gutya? Blessings upon you wherever you are. Izere komeze fresh cyane nitwa Leandro ni umugabo tubana kuri Moriox Media nk'ibisanzwe mu myidagaduro itandukanye. Mwe muri hirya no hino ku isi ndabwira ngo ikaze kuri Moriox Media by'umweru kwa diaspora aho muri atandukanye mu twereka urukundo kandi mugatwereka ko tubana umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye. Ahani cyane kuri Galaxy Hotel Hotel zimeze neza ushaka wahasohokera mu gihe ufite umuntu ushaka wasohokana cyangwa se kujyana nawe hari restaurant nziza hari piscine nziza hari byumba byiza buri kimwe cyose kiza kandi wacyasanga muri imisi ndi muri monde cyangwa se ndi muri mood yo kuba nagara n'abantu bakora film cyangwa se ari muri cinema muri rusange hari ukuntu ubukora n'umuntu cyangwa se ubugiye gukora n'umuntu uzi ko ari ubwa mbere abantu bamubona muri Seburikoko yitwa Kwizera nyezi ko yitwa sympathique bimeze bite bro Amahoro. Ineza. Ineza. Long time. Wari kura pari kuvuka. Eh hari kumwe. Ariko ndi abantu bakora intro ngufi ariko idoda dozi. Ezuko, umuntu ageze mu beat. Ne barajya ngo diplomate niyo avuga. Eh hari kuri. Anyway, umeze neza cyane ndoshima imyaka ari bayi myinshi I think. Eh man, twari gwa gake, I mean. Ubona hantu yese cyane mbere yo gutera. Social media rero hari ukuntu igira gutya ukagira ngo umuntu murahorana. Yeah. Ariko nibyo. Yi kuko urakora artwork yimpereze nanye nkuri yanyi nyiguhereze. Bajya ngo turi kumwe rwose. Nyine ubugira ngo muri kumwe. Hari ubuzima bumeze gute se? Ah, bo, navuga ngo buri hagari bifi. Bose ngo ni bibi Imana yanama na ubwo ikatunkubita kanyafu burundu. Alhamdulillah. Cyakora. Yitwa sympathique amazina nyakuri. Gatoto sympathique. Gatoto sympathique. Noneho muri Seburikoko uyitwa Kwizera. Kwizera yashu. Uwo Kwizera rero sasa mujya mubona. Wajujubije abantu muri aya ni muri gatoto ni. Muri gatoto. Aze ubwo kuki bakwisega bayi iri ya quartier. Wasanze yitwa gatoto. Nubu nayo yitwa mbo. Njewe na ni sasa ndabona igisubizo. Ariko ndibuka Kennedy, Kennedy mazima Kennedy papa ata nuwa itangiye ari no mu bantu batangiye kuyandika I think icyo giye bayitangira yaratwigishaga nange nandi mu banyeshuri bi so nke kako ari umuntu wabitanze icyo gitekerezo cyo kwitaga cyo kwitaga muri iri ya karitsiye buri mudugudu kwitaga toto so rero kwiza ni isaha ntabwo ndabyemeza neza ariko njye mvuga ni niwe Niwe. Okay. Tujye kugana na sympathique cyangwa se Kwizera muri Seburikoko agiye kutuganaza ku rugendo rwe kugira ngo yisange muri Seburikoko. Ariko mbere yuko agiye muri Seburikoko reka mpere ku nzuza kugira ngo ujye gukina sinema. Bo, urugendo rwanjye rero ni urugendo rurerure cyane. Urugendo rurerure cyane kuko ubu ngubu maze n'umwaka wa 20. Kuko nabitangiye ndungana muto cyane muto I think nari mfite imyaka 8 hari 8-7 gutyo mazaje njya mudusobanuye nkaza muri quartier nkakusanya abana nkababwira ati wora kina gutya nawe ora kina gutya bakarwana umwe agakubita undi bakarira bakaza kunkubita mu rugo ngo sempa ni waduteranyije mama kangu bitareka mambiri bitaga chips urazizi chips bro narayezi kubitwaga zira kamambiri buri munsi nateranyije abana nakoze iki ngo natumye bahoberana ari abana bato y'imyaka 5 6 7 nyine baba bakiyumva ukuntu umukore wo gutya gusa ari nka karaka gakobwa kagashyana ati umukore wo gutya ahita ajya kubwira mama we mama kana kangoze kwitako ibuve ati kabaye hahishe ibyo bintu rero nkabura mbikubitirwa cyane day by day nkura numva muri njye mfite uwo muhamagaro wo gukora filme gukina filme nkava mu gasobanuye nigeze no kuba wanyuma mu ishuri kubera filme mbu wanyuma reba kera nize kivugiza hano Nyamirambo so muri class usangaga class igamo nk'abana 62 50 angahe naje ndi umuntu wa 50 na bro naravuze ni icyo gihe
umva ikintu byagendaga kugira ngo mbuhanye ayo naravuze narakundaga kujya ku ishuri kuko nize natangiye na sari niga kwa Gisimba kwa Gisimba ndarangiza njya primaire kivugize mwa mbere ndahiga ibaze mwa mbere primaire ko nibaga amafaranga mama nkajya mu gasobanuye mwa mbere primaire nkamwiba amafaranga 30 bice 30 icyo cyo cyase nkane cyagice kinini cyari cyabuga kiremere cyatari nkimwiba nkaje n'icyo giye girirwayo mu gasobanuye none kandi bazi ko yagiye ku ishuri cyane rwose none nataha akambaza sempa ibintu bize biri heshya abibura kamambiri ubyirambonye kubita ejo ngasubirayo ntase kamambiri yambaje ibyo nize nkabibura none yo buri mwiza vase nzajya nkubitwa buri munsi nigo umutwumeze gutya ubona tuno dukarito twintore hari imibaro iziriya index number imibare ibiriho ibiriho bro nkafatikaye nkayidekarikira imibare nkayigana nimba ari rimwe kabiri umunani karindwi n'abiri imibare myinshi nkahitamo nk'imibare nk'itatu nkayandika nkandika nkandika nkayuzaho muri ku papuro nka page nk'ebyiri cyangwa eshatu none nkahita nivivurira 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 nkivivura nkivivurira ayo icyo gihe nkaba nkuza umuti wa ntacyo hicara nkareba filime umunsi wose ngataha wize iki uyu munsi nkahita mwereka akareba iyi ni kangahe simbizi ntago bro ibaze ko ntari nzi kubara ntago wambwira ngo rimwe ni gutya ngo rimwe isa gutya kabiri isa gutya ntabyo nari nzi ariko nashobora kuba nabireba gutya nkavuga nokereka nkigana nkazamura akarongo gutya nkakamanura nkongera gutyo urupapuro nkarwuzuza nkivivurira terebye ataho umutuka burabaye mbikora inshuro nyinshi kugeza ubwo nagiye ariko nkakira amakuru yuko bagiye kujya nko mu bizami bakoze ama interrogation menshi cyane iki hajya gukora examen ntarize ukayitsinze ayitsinze utagaragubye ko nabaye wanyuma mu ishuri mba nkubise uwanyuma ndataha mama arambaza ya materebye wabonaga ari hehe gute ubu wa nyuma mani narakubiswe icyo gihe bro ndakubitwa filime mba ndaziritse subira ku ishuri hamwe igihembwe cya mbere subira ku ishuri umwaka igihembwe cyarangiye igihembwe cya kabiri ndiga mbaza ngo nabaye kangahe uwa munani amen uvuye ku mwanya wa nyuma misembu wa munani natashye nishimye umva kuva twabaga ku isoko inyamirambo kuva ku kivugiza uramutse kuri RP ukamanuka naje nirukanka biretiri hejuru nabaye wa munani uyu munani ngira ko mama nabyo mbadore nawe wa munani ewe arabango yanguriye pistori twa dupistori turasa utuzi turasa aha hari utundi washyiragamo isasu isasu karirasa rikagufataho akaboro bakubandikaho gutya kagufata iyo bantu iyo pistori aciyima ako kanya mba ndarashe isasu hejuru y'amabati y'isoko ndatangira mu rugo anti wanjye w'umusirikare abaraje nawe ndabimubwiye ngo sempa mbwira ikintu ushaka ndashaka amanyeto na televiziyo n'amakaseti ya filime bro icyo gihe nariye shombo umwana mwiza mu rugo icyo gihe nakomeza gutyo tu nibwo nakomeje kwiga primaire nabwo nkomeza guhuza abana ku ishuri ku munsi wa ariko ukomeza kujyaho noneho no ku ishuri nakomeje kujyayo mbona ko mu rugo nyine batangiye kunsapotinga kugira ngo njye ndeba filime ngira akanya ko kwiga ndebe filime ngira akanya ko kwiga ndakomeza ndiga ku ishuri noneho nkora ikintu cyo guhuza abanyeshuri noneho ku munsi w'amanota twari dukina amateatri ubwo ngeze mu wa kangahe ngeze nko mu wa gatatu mu wa kabiri primaire nkahuza abanyeshuri nkababwira ati wowe urakinira papa uyu nguyu ni umugore wawe wowe ujya utaha uzajya utaha wasinze ukubita umugore wawe noneho wowe uri umwana w'uyu nguyu wowe kuba uri umwana w'uyu nguyu uyu mwana ari wawe wowe aba ni ababyeyi wawe uzajya ugira papa kuko kunywa inzoga ari bibi iyo mesaje niyo ubwo butumwa bwo tugiye gutanga bro tugakina ibyo bintu ababyeyi bakishima ku ishuri bakamferisita ibintu nk'ibyo ngibyo ngenda nkomeza ndangiza primaire ndarangije primaire 2008 ndangije primaire nza kujya kwiga sinatsinze nabwo hari utuntu nyine tuba twivangamo
Nagize ara bya bintu by'ibyiciro bazanye dudukoni ngagize yagize agakoni kamwe tubiritu. Rero nge nagize udukoni mbari dutano. Cyo cyane nagize passable. Ntabwo nzabyibagirwa ibintu n'umunane passable. Avuga ati passable ko hagerageje urajya muri 9 years nibwo zari zikiye. Nibwo zari zikiye. Mbangiyemo. Ndabwaga ntari bipfa kwa ngese ngo nderi ikabuturanye kuyemo. Ngiye kwa bari panel. Diga ngeze mu kabiri secondaire nibwo nakoze filme yanjye ya mbere. Mu kangahe? Mu kabiri secondaire. Mu kabiri secondaire. Eh. Ubwo nakoze filme yanjye yitwa Ishyamba ry'umwijima. Eh. Ariko mbere yaho ngaho nabanje gukuzanya nkina amateatre nkajya kwa Kadafi niga primaire mu wa gatanu no mu wa gatandatu kwa Kadafi nkazajya nkora amateatre yaho abanyeshuri baho nkabandikira amascript n'amateatre nkajya unatrakome naho nari mfite groupe yitwaga Imboni z'urumuri nigisha abantu acting icyo gihe nigishaga acting nyine ngo urabyize mbaza ngo hehe hahe hahe bro uretse kuba njye unarebaga filme nkareba filme bavugana ni gutya na gutya na gutya bise kubwira umuntu gutya rira kuruku nuku nuku bla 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 ibintu mane ibintu byoroshye ni ibintu byavaga mu mutwe cyakora wenda filme narebaga nizo zanyigishaga nkazajya nigisha abantu bamwe na bamwe banca mu mane benshi cyane kabisa nigisha abantu benshi acting nzakure filme yanjye twishyamba ry'umwijima ndavuga ni nge mu Nyarwanda wa mbere ugiye gukora filme ya vampire mu Rwanda bibi na kangahe ubwo twe tugize 2011 filme ya vampire filme icyo gihe njuga naramwigishaga ketchup naramwigishaga moto no kina muri seburi koko naramwigishaga bose dukorana ni nge wari director ni nge wandikaga ni nge wari producer kumbazana amafaranga yo kubahemba yakoraga ntago namahembaga ndumvise iryoshye ku buryo ndumva nshaka kwikomeza ndumva nabona nta kumbaza bro dukora iyo filime njugu icyo gihe Kadogo niwe yari makeup artist Kadogo ariko tujye duhora duhangana nzakura filime ntihanasohoka bitewe n'ukuntu hahoraga duhangana abantu turwana dushwana dutukana iki nza kujya i Burundi ndagenda marayo imyaka ibiri nahongerayo nsanga naho ibintu bya filime ndabishaka abantu babikorera nza kugira amahirwe ndabibona nkazajya nyamana i Burundi aba talent nyinshi kabisa n'undi aba talent kabisa abana bazi gukina icyo gihe Kanumba yaragezweho ibantu icyo gihe nitwaga Sympathetic the Great The great. Rero tujyaho ngaho nkazajya dukina tugakorana nza kuva baza kunyigisha ikintu cyitwa exercise bakoraga yitwa barafu. Barafu niko akunda ukinana mukina tugakinana nge nawe uriya tuvuge cameraman agakoma amashyi nimba nari nkubwiye ati we yakoma amashyi ukafreezing ukakomeza gutyo unde akaza akagukuraho. Hari topic twa turi gukina nanjye nawe yagukuraho akaza ku mwanya wawe akahita hindura subject twa turi gukina tuvuga ndi gutunga urutoki akataza kubyira ati urantunga urutoki se wamushenze urantunze wowe ehera aba nk'iki kirofu urandaba iki ngaha je nakubereye mama hera yanje ubwo nuza bori kahita mukahita mukomerezaho gutyo iyo exercise ndayikomeza tubyiga byinshi cyane nza kugaruka mu Rwanda ureba kwa kuni ngo nyine hari umuntu mu buzima bwawe uza reka mvuge muri buno buryo imana mu bintu byabyuka mana jyewe imana mbona nyibonera mu bantu imana yanjye n'abantu banjye ayo jye okay umbajije yarava kandi umusilamu sibyo ari ryo dini numva ko bishobora kuba rikora ibintu bijyanye n'imitekerereze yanjye ariko jyewe imana nyibona mu bantu na satani nawe nkamubona mu bantu kuko hari abantu babi n'abantu beza that is how I am noneho mvi Burundi niyo mpamvu mbikubwiye gutya ari impamvu arakanda ndi buze kujya mvi Burundi ndagaruka njya ku ntwari nsanga Kadogo niwe director wawe ibintu byarahindutse gusa yari indi groupe yindi ntayizi yanjye yarasenyutse na baragiye ahantu henshi musangayo nsanga perezida waho ndagenda ndamwegera nitwa kanaka mwanyemera nkifatanya namwe ngo uzi gukina se ndagerageza
God, man, I am the motherfucker guy. Man, ndabizi neza yuko acting nta kintu wambeshye. Nigeranye n'umwana nkawo nta kintu nzi. Kandi none narimvuye mu bana baba yuwaye, abana baba barundi. Mu buyenzi, abana baba basukwa yirumaye. Naba yuwaye bya tata. Mwe nonje mu Rwanda mu bana bitonda, abana beza nta kibazo. Bandaje, man. Nambye ati dare ukine. Man, mbandakine. Hari yuzi cy'abana benshi aba mama bakiki imana bose bakuma make kabese ariko kadogo yaranze abaye ati cyacyana cyane yaranze uzikiri cyabayeho bahise banyakira bahita banansaba ko nababera umutoza ukimara gukina nkimara gukina umutoza wundi wari usanzweho ninde kadogo kadogo uburongera uramubirindukanye banda ngenda mubirindukanye bifu zirongeye zirabyinje nanone bro nibaza ko na nisa izo beef na nisa zigihari shuwaze reka dukomeze turaza kugeraho kugira ngo byemere ko zigihari tujya aho ngaho nyine man niza hari beef ziri open na beef ziri close nyine ariko nyine ubana n'umuntu uko ati uko biri kose ndakwanga tu urugenye ndakwanga nzagure nzakora kunuko nuko jama abarya aho ngaho haragiye tugiranye beef iki n'iki tugora dushkwana nabwo ngaho nyine nanone man tugarinye ari kuri umuyobozi wetu ndumuyobozi ari anyigirishe nawe yarazi gukina pe numuhanga arazi gukina rwose numuhanga cyane ariko hamurusha ikintu kitwa like sembivuge nyine okay honestly niko abantu babivuga kandi nange niko nabibonye bavuga ati aratukana ararwana agira akavuyo ikindi ibintu nibyo ngibyo afite guhamurushaga discipline namurushaga discipline kuba nicara ahantu nka medita bambariza ikintu ngiye nkaba nakibonye kare we yagiye mu bugambo bwinshi yagiye mu bibazo byinshi ibyo ni tukabipfa twagiye nko tufite nka performance ku murenge twakoraga ibiraka bya FPL bakaza kutubwira ati mugiye nubwiye rwa rubyiruko rwo kunwari ukunuko nuko bakambwira sempa andika theatre tuzakora ukunuko kadugu nge bose ntago nzi kwandika mureke nange nandike bajya ati genda bandike yo tuzabone nziza tuzakora iki ah papa reka nange bafashe yawe tukandika bagafata iyanjye ninde uri butoza abakinyi byanya byo kunuko nuko kuko nubwo nari umutoza ntago nemeye kwiharore baravuga ati president twe dufite president yitwaga yana wenda mwibagiwe yari president w'imboni z'urumuri aba kunwari abiburundi ubu no mu docteur akavuga ati so tujye ku casting uri bushobora irore n'uri buyifate ninde ubanza kadoga kaita ajye imbere ninde ubanza akabanza navuga ngo urakoze cyane ahubwo ndakureba tu nkamureba nkamureba abana okay sawa muri acting ubundi bagusaba gukoresha ibintu biri around yawe bigufasha kugira ngo acting neza bro nararebye avuye mfata twakoreraga mu ishuri giye kunwari mfata agapanier mfata ibipapuro mfata raclette mfata umweyo ibyo bintu byaramfashije ku acting kugira ngo nexpressing ibyo nshaka gukina nkabikoresha ibyo bintu abantu role ni yawe kadogo kaita ajye inyuma bro ibyo ni tukabipfa cyane tukabipfa tukarwana ariko kurwana kwa nyina we ntago twarwanaga by'ingume twarwanaga mu bwenge tukajya gukina abantu bakibaka bakishima bakanyishimira bikamubabaza nibwo naje kujya muri Rwanda Women's Network ni ikigo kishinzwe kurwanya ihohoterwa guharanira uburenganzira bw'abagore abana b'abakobwa ibintu nk'ibyo cyayongera amahirwe mbona y'akazi gafatika mbona udufaranga duke ari naho nahuriye na Kennedy araza baraduhugura twiganye like nk'amezi abiri turi kwigana nibwo yaje kumbwira ati sempari filime yitwa Cyber Coco igiye gutangira nimba ntibeshya ari 2010 kuko ibimaze imyaka itandatu iri gukinwa I think bihari 2016 gutyo si na gatanu ntabwo nanjye nibuka igihe yatangiriye then ati sawa ndamubwira dadi nta kibazo twamwitaga dadi nta kibazo nge ndi tayari ati nzagushakiramo umwanya rimwe njya gukina iyo nsanga kadogariyo
afite mo nareho rifatika ari naye yamuzamuye aho mu stade nazajya gukina njyewe ndiki ndi umufigira kuko nabyibuka atangiye nk'umufigira tangiye ndi umufigira nyina muri seburi koko ndakina nkajya gukina karore kamwe bakankubita iryo 10-15 ibyo bitanu byaterwa gato n'igihe umufigira abantu bataza kuza kumva tuvuze umufigira abantu batazi filme niba abantu bagaragara ariko nyine batavuga baba baraho mukuzuza umurongo cyangwa se mukugira ngo rori gukinwa kukanya igira ubuzima yego igira ubuzima so nkajya gukina izo role iki niki ati yes weye nakushinda akicara agashyira kandi mimi ni costa mimi ni hapa hivi na hivi urumva rero ku mutima wanjye singira ishyari ku mutima navuga ni kabisa go ahead kandi ikoraga neza cyane rwose ni umuhanga uretse akabazo kamwe gusa nyine navuze noneho tujya aho ngaho biza kuba ngoma ko nyina mutwe turere tw'abafigira nsa nk'ugenda baranye imyaka nk'inga ariko icyo gihe nkazajya nkora izanjye nzakora short movie yitwa Evil God short movie ndayikora nkora filme ariko mbere aho ngaho hari izindi nagiye nkinamo amarira y'urukundo filime za kera zazaga ku masede bro ndazibagiye ya Shafi filime ya Shafi Arno nyine ntayiza hisi yose nayikinnyemo reka mbisimbuke ntabwo mbyibuka ibindi reka tubisimbuke then ubwo naje kugira ku gukora izanjye sasa bya nyabyo filime ya mbere nakoze yasohotse yanjye niyo yitwa Evil God short movie nza gukora iyitwa Zebede na Zebedeyo nyuma yaho nza gukora filime yitwa Kanji ari nayo filime navuga ngo yansohoye abantu batangira kumenya gato noneho nibwo naje kugira amahirwe uwitwa Valens yari director wa Seburi Koko ari na director muri Papa Sava arampamagara ati sempa bite byiza uze kuza gutya na gutya dufitiye akarori muri Papa Sava akira script amariza script ndara nsoma mara iminsi nk'itatu ndi gusoma umunsi ukurikiraho njya kuri set ndakina Gracie ntabwo yanyibukaga ntabwo yakwibuka ko wari mu bafigira muri Seburi Koko ndakina mara byishimye icyo gihe nagiye ngiye gukina episode imwe bahita bampa episode eshatu icyo gihe ndazikina ugiye gukina imwe barahita bavuga ahubwo ufata tuno tuntu dusome natwo ebana ubushapucap nk'umwana w'i Kigali mba ndabisomye ngira amahirwe mbikora fresh ebana mba ntanya yanjye hashize iminsi mbona barampamagaye nanone kwinyo muri Seburi Koko nibwo nageze muri Seburi Koko ndakina nabwo nagiye nzi ko nabwo ndi bukine akarore gatoya nyine gasanzwe ko kwiba umuntu kuko nagombaga gukira niba asiya telefone n'igikapu cy'ibyo ngibyo ndakina none waza kuvuga ati ubundi urambyiye ati ubundi bakugira umutekamutwe bro urabona nsa n'abatekamutwe koko guhuye nyine ukuntu ubona urasa n'umutipe utuje ariko ubaye indyarya byaba byiza byaba byiza amyanaribi bro pfa kuba gusa rero siko atariyo mico yanjye reka mbikore aba yanditse script arayongera iki ndakinnye buhoro buhoro akazina akagenda kazamuka nza kujyamo kadogo yaravuyemo niyi imwe turi ahantu turi kuri seti noneho mwicaye bamwe bari gukinira hariya hirya namwe muranga mutegereje ko mugerwaho turicara araza asuhuza abantu pafu arasuhuza arabasuhuza njye aransimbuka ntiyansuhuze ndavuga ese umuniga bitebye imyaka 20 yashize tutabonana tutavugana nta nimero zanjye agira nanjye nta nize ngira uyu mutipe turapfa iki ndavuga ni fine aje ndavuga ni se ko nta amafaranga agiye kuma kuko ntaki twari izo njaba zawe I don't give a shit man tuba tujya aho ngaho baraganiriye turarya nawe aragenda ariho nakubwiye kare ngo niho bifu yanjye na n'isaha
ntazi ngo turukaye cyangwa se ngivaye kandi zineze kuzamubaza ngo kubera iki nge na ubundi bimeze gute na gute oya nuko ari ibintu bigize ubuzima bwanje byaje mu buzima bwanje mu rugendo rwa sinema muri kariyeri yanjye nibyo munaciyemo nahuye na byinshi nigisha benshi baba ya bastari harimo Ketchup Mutoni Nick abo bose ni abantu bigisha yes Kadogo harabo nigishije from nuwitwa Kazungu kina muri mu muturanyi Kazungu ndamuzi yes Alan ari nawe line producer wa Seburiko ku bungu avuga ni wow bro kabisa I'm proud of you I'm proud of you kuko niwe line producer wow eh so rero maze nimba bakwizera kugoreza amafaranga yo guhemba bari abantu bro Something big. I think kuba utambuka mu muhanda abantu bakavuza kuvugisha it's something big yeah so nubwo ntaragura chateau ariko nzayigura vuba man ubutunzi bukomeye n'abantu yeah so rero muri kutureba mwumve ko ubutunzi bukomeye n'abantu kuba ngufite kuba mfite kuba mufite kuba ufite abantu man nibwo butunzi bwa mbere nge nkunze kubwira abantu reka ngiye ngasubiremo abantu nibo mana yanjye ngewe nakwifuje yuko nawe uri kureba kino kiganiro umuntu mubanye hafi yawe niwe mana yawe sibyo nyine wenda nuko ibintu giye kuvuga ari bisaba yindi logique yindi ariko mana ngiye ibintu byanjye na bibilia na korani ivanjili sitaki ntago byemera sitaki kuko ngiye nje nicara nkandika script ya page ijana havuga nese nimba nandika ijana mu mezi abiri mu mwaka nakwandika page zingahe ese ntago nakucera nkandika bibiliya nanjye cyangwa se nkandika korani nimba nzi icyarabu gusa abantu mumbabarire singiye kwivanga mu myemerere yanyu n'uburenganzira bwanjye kwemera ibyo nshaka no kwanga ibyo nshaka yego sibyo mvuga ni hari ariko korani yo korani mwana navuga ko yo iri beyond ni ikintu gikomeye cyane ku buryo umuntu ashobora kuza kugusengera akoresheje Korani ugakira eh bibiliya yo ntiwakira bibiliya mani ntago wakira meza pasteur si bibiliya bakoresha bro rekaza harabasengera abantu bakabanga bakize ariko la majorite abateka mutwe none se nimba wumva ko barwanira mu rusengero barwanira hehe bakora ibiki n'ibiki mane n'amateka mutwe none na bibiliya kuvuga ati ngwingo isezerano rishyango isezerano rya kera unambaje ngo mu bibiliya unemeye ihe nakwemera isezerano rya kera kuko iby'ubu ngubu bro ntabwo ari byo biri updated rwose imana nayo yatukubise kata zayo nshyashya imana ntabwo yadukubise kata zayo pasiteri muri bukiranuke imana uzi ubwenge usobanukiwe neza ntabwo wigeze kumva pasiteri mpyisi avuga ko azasanga ari nawe wamukoresheje ikiganiro ngo muringije ngo gute umuntu aza akakubwira ibi n'ibi ngo nabonye mani sinibuke neza ariko yavugaga nk'aho imyaka yose yamaze yayimaze ari kubeshya abantu ni njyewe wamukoresheje ikiganiro then what is that ku muntu nkuriya uzi ubwenge w'umupapa nkuriya uriya mugabo ngenda mwemera none ukaza ukambwira ngo wowe ujeje ubundi nta kintu kimuzi uraje uri kubeshya abantu uraje ngo imana yakubwiye ngo nkwe niyo nanjye nabikubwira nkaza kukubwira ati niyo imana irambwiye ngo uraza kubona umugore mwiza uzagukunda umugore ufite amafaranga kandi koko mu nzozi zawe nta muntu utabitekereza ibyo bintu everyday life umuntu abitekereza ngo ndashaka ibi tukambwira ibijyanye n'ibyifuzo byanjye nta gitangaza tujye dufunguka mu mutwe dutekereze ni nk'aho uwo uvuze ngo ntabwo bakiza kuko urumva niba Korani ushaka kuyikoresha bibiliya bavuga ko ari igitabo gitagatifu na Korani igitabo gitagatifu ukemera ko Korani ushobora ushaka kuyifashisha ugasengera umuntu yifashe ugakira
ukavuga ko bibiliya abayikoresha arabateka mutwe urumva utaje guhanisha amadini se reka nkwereke unyumve neza navuze ibintu bibiri hari isezerano rya kera isezerano rishya isezerano rya kera ndaryemera kuko hari ibiri muri Quran sure hari ibyo Quran ivuga na bibiliya isezerano rya kera bivuga ariko isezerano rishya byinshi kabisa nibishyacha byanga kuri WhatsApp kuri Instagram ni update rwose nukuri mumbabarire nukuri wenda mubifata uko mubishaka ariko isezerano ryirishyashya ucafu cyakora ucafu nimwe kuvuga ngo nta nubwemere buhanuzi hanuzi nubanuzi bwahe nubanuzi bwahe okay sinzi wenda imana ishobora kubivugira ku muntu ushaka kuza nkakubwira niyo akira kiro gihumbi kandi muri wowe wagishakaga kavuga tuzi yezara muntu arantsomye mu mutwe kandi koko ubuvuze ngo ni imana ibigukoreyemo nyine ni imana ibigukoreyemo mu buryo runaka niyo mpamvu ngiye mvuga ngo imana yanjye n'abantu banje n'abantu tuziranye umuntu nzi umpamagara ati sempa bimeze bite ngufitiye akazana that is my god iriya niyo mana yanjye iramamagaye ivuga ati uyu munsi ntabwo uri burare mu burara abantu benshi babafasha bafasha abandi nkunze kwibona kuri YouTube bano bafite amachannels bafasha abantu ibiki n'ibiki sibyo mani kuriya ni imana iba yarakuvugiyemo mu buryo runaka ngo kora YouTube channel nurangiza uje uha abandi ufasha abandi unyibukije kandi ejo buna postinze ntago ndi buvuga umuntu ariko yarafashijwe aramwe ati bro uramfashije mu buzima bwanjye bwose narapostinze posting ifoto yanjye kuri WhatsApp ndandika ngo nugira umugisha uzabera abandi umugisha exactly exactly umuntu bo nge nabyanditse ariko akunda ukuntu nyine wandika bisanzwe ariko we ahita zaramwe ati bro uramfashije byatari n'umuntu ufite amafaranga ariko ati nakubeshye amafaranga nayanjye niko yahise ambwira atari ku isutuma mfunguka mu mutwe kandi ni byiza ko tubaho mu buzima bwo kwiga kumva nyine hari hari ikintu ushaka kumarira umuntu ntabwo ntabwo uzategereza ngo Imana izikubwire ngo ugenda ufashe ugure umwana uri ku muhanda ibyo kurya wayibonye se urabizi utegereza uzahitegereza rimwe kubona amahembe ku mutwe w'imbwa ntabyo uzabona bro ntayo uzabona ahubwo wowe muri wowe menya ngo reka nguhe urugero mani hano hanze babara nkoreshe Neo Bosco Neo Bosco ndibuka mbona interview ya mbere bro nararize ku izina ry'Imana nararize mbona ikiganiro cye na Aline Gahongayire bahuye yego yego gambe yararirimbaga nkumva ubushagarira nkumva mani nkumva birandiye sibyo ndarira mu nzu ndi ngenye ndi kureba nari ndi kurebera kuri telefone mbona na Aline Gahongayire yararize nanye mani va no ndabihuye burundu ubwandire b'Imana wariraga kubera iki icyambere afite ubumuga bwo kutabona nibaza ubwo bubabare nibaza uburyo aba ameze numva impano afite mbona urugendo ashaka urugendo afite gahunda ze plani ze za kariyeri ze numva birandi none birankangura uvuga ati se wowe ufite amaso amaboko amaguru bite byawe uribwira iki mita mbona ko ari ikintu ugomba gushima batireho nkuri amujama noneho ndamukurikirana cyane ari niwe muhanzi nkunda man I love that guy sibyo noneho iki nijya ntekereze nagende ba video we kuna ari nziza eba noneho iba yingi ishyano imzi ari mibyana cyara cyikara cyikamukoraho cyikamukoraho ewara akora ufata kubano zari inyuma ewara ariko ntabwo yagira amahirwe kubona video ye ibyo nabyo biri mu bintu bindye fushwe ejo nari njyamye mu buriri njyamye avuga ariko byari biturutse ku video nari mbonye nimba ari filime nimba ari biki umujama abari kurwana ariko kurwana ari robo bakamu kubita ingume agakubita umutwe ku gikuta ijisho rikahita rivamo rikibarangura then ndavugana ariko ntakuntu Neo Bosco bamujyana nk'iburayi akajya kumuvuza akagaruka afite amaso areba neza noneho ibintu byose kabireba neza nigeza ko byaragerageje hari n'umwana wemeye kumuhereza amaso ariko
bavuga ko technology bo ntago mbizi neza wenda aho ndi bivuge ntanyumve nabi bavuga ko technology itaraza yuko umuntu yakura mu ijisho kuko imitsi ijisho gira udutsi duto cyane tugera ku bwongo so rero nta iyo technology ntago nzi nyine urumva ngewe ndamutekereza ku buryo ngera kure cyane so rero niyo mpamvu nayo mbivuze ibyo byose nukubera ko umugisha imana iha umugisha umuntu runaka imana yahaye umugisha irene irene nawe ushyira muri niyo bosco nawe afite abandi ari guha imigisha so it's step by step nimpa ndahuhundi akaboroje ubundi nawe somye ngo ati ngo my god bless my pocket to bless others pocket sibyo so rero abantu bikunze kuba mu tuzi dukora twa buri munsi ugasanga uri kwiba boss wawe uramwibura buri gihe mana urimo rimukira abandi bari inyuma aho ngaho imana yamuhaye umugisha kugira ngo afite imiryango ya benshi agaburira ariko amenshi ntabwo tujya tubitekereza ibyo bintu ariko hari n'uwibana agiye guha umugisha umuryango we n'urugero ukibonda bitanu kugira ngo ugaburire umuryango wawe nibyo nyine yibye sibyo bro reka nkubwire amahoro y'umunyabyaha ibyo wakora byose ukora iki birakugaruka uriba uyu munsi Yesu ugenda blessing umuryango wawe ugaburira umuryango bwa kabiri bwa gatatu bahite bakurukana uragenda umara ukwezi nta kazi uzabazaba ryikise uzajya ujye kwiba bagufate bahite bagufunga mana tujye tugerageza twiyubahe mu bintu byose dukora iki ese kutambajije ko ndi umudiji kuko nawe mfite ibintu cyane maze mvuze gutyo ndumva hari utuntu umuntu uri kunyara ibyo ndumva ubundi ngiye nkunda kugera step by step nabize ko iki kiganiro ntabwo kiri buze kuza kukurambira kose ngiye muzi nka DJ Lion urumva twatangiye mwita sympathique nawe hari ahantu wageze nawe ukajya uyita ngo niyo buriya hari abantu batazi ko nitwaga DJ Niyol ariko it's okay reka tugende no kuri parkour yawe parkour ni ibiki urugendo bwa rugendo rwawe urumva watubwira urugendo rwa sinema yego ubu DJ bwo waje kubyisanga mute bom ubu DJ nkirangiza secondaire 2015 I think hari umutipe twabanaga Imana imuhe umugisha DJ Marwan twara n'inshuti na mukuru we cyane na Nisa turacyari inshuti yamwita Alibali bless up bro noneho muri umuna we twarakinanaga umupira narakinye n'umupira mana nta bintu nakoze nakinye umupira nkina karate volleyball handball natoragwe n'inyumu bro ubuzima bw'inyumu I Burundi rero nataraga inyuma. Yes, Burundi nabaye imyaka ibiri ariko iyo myaka ibiri yambere nk'imyaka mibi mu buzima bwanjye. Mama babaragatutse nk'ugi inyuma gatoya. Mama yaramaze kubyara umwana wa iwacu turi abana batanu. Hari sister wanjye mukuru, sister ukurikira, nanjye wa gatatu. Na sister wundi wa kane. Nono inyuma y'uwa kane hari uwavutse arapfa. Batwita undi arapfa. Batwita undi nawe aravuka ariko nawe yavutse ku bw'Imana sibyo we yavutse ari muzima ariko yavukiye amezi arindwi uri kumva ariko icyo gihe ibaze ko mama yari arwaye kabisa tuvuga ati baramuruzi i Burundi abakata nyinshi cyane buriya ntabwo mubizi abakata za danje biri familiare nyine ukuntu iki mama akarwara bikaba ngombwa bamujyana mu bitaro kugeza ubwo mama bamujyanye mu bitaro nta mafaranga n'atanu dufite papa nta kazi afite papa yaje kwiba moto yiba moto baramufunga bamufunze nsigara njyenyine mu rugo mama ari mu bitaro njyewe mba njyenyine mu nzu ariko inzu twabagamo i Burundi kuko hari ikintu hari uburyo muvuga muri abana nka bane kwa sogokuru wanjye kwa papa byara papa hari aba murumuna papa mushiki wa papa
undi murumuna wa papa uresa afite inzu ye none iyo nzu yari ya papa ngiye bantizemo ariko bashangazi banje mane bakamfata fo byatari fo sana kabisa ku buryo nashoboraga kuba uburobe uburobe ababizi ni bugari bukoze mu bitoki ukuntu sinzi ibintu bavangamo kugenga uburobe uburobe nabaga mfite nka desa hajya kugura ubugari uburobe bw'iryitanu n'ubunyobwa kasenkana kaba ari byo ndyanka ninjoro cyangwa se saa sita nkanywa amazi cyangwa se nkajya gushura abashuti banjye nkayengera saa sita zigeze nkajya kubasura nagerayo bari kurya nkitambukijwe abantu benshi mani kugarukana kubita amaguru kugira ngo nkakorora cyangwa se nkahamagara umwana wa hantu runaka mbya ati kanaka ingo tujye kunyabagera nakagezi k'amazi twajyaga kuroberaho amafi ingo tujye kuroba amafi wenda nkamukure cyangwa mama wabo kambya ati sempa ingo dufungure abahita we ahita ajya kurya ubwo umunsi ukabura abaye ariko mu rugo kwa bashangazi okay sinavuga ko bamfashe nabi cyane ariko icyo gihe hari igihe bigeze kumfata nabi kandi ntabwo babizi ko nkibyibuka hari igihe bigeze kumfata nabi kuvoma kubavomera bose inzugi enye mani iburundi ntabwo haba amajerekani bavomesha mu majerekani sinkeka nimba ubu ngubu byaraje fataga indobo ku mutwe ibase ku mutwe nkavoma ubwo nimba navome ubwo saa sita baraza kungaburira utavoma nkabwirirwa ariko nta wundi muntu wagombaga kuvoma atari wowe nta wundi nta bandi basore se barafite bari bahari b'abakobwa ariko icyo gihe n'abagana mpari icyo gihe nta kintu bagombaga gukora then njya aho ngaho nkazajya mvoma nkakora amasuku mu rugo no mu nzu iwacu tugakora mu nzu iwacu nkakora biza kuba ngombwa ko mama amara igihe kinini mu bitaro papa nawe afunzwe hose nzajya mbigenza gute abana bagifite banjye tukajya gutoragura ibintu by'ibyuma aho na gutyo kuko i Burundi ni ahantu hakiri mu nzira y'iterambere imodoka zapfuye zigihe ari za bavuga ngo zangiritse mu ntambara kajya gutora ibyuma iki nkabona amafaranga byibura nkabona nk'igihumbi ku munsi cyangwa bibiri nkabona kurya mama nkajya kumusura ku bitaro nkasanga nawe ntabwo ameze neza naba nabonye n'ibyo bihumbi bibiri nkabimusigira nkataha gushaka ibyuma noneho urugendo rwo kuva mu rugo njya ku bitaro bro ni nko kuva i Nyamirambo ugera ku kibuga cy'indege Kanombe n'amaguru kongera nkasubirayo n'amaguru mani nyine mama yaje gutoroka ibitaro aratoroka papa yari agifunzwe biza kuba ngombwa ko mama aza mu rugo ariko nabwo aza akirwaye n'umwana arwaye petit frere ubu ni umugabo mukuru yiga mu wa gatatu segonderi noneho biza kuba ngombwa ko bamukurikirana ibitaro bikurikirana mama amahirwe mabi yagize urabona i Burundi haba amanimero y'imihanda kujya mbere kujya kabiri kujya gatatu kurya twebwe twabaga kurya mbere umumama umwe wakoraga kuri ibyo bitaro aba kurya zero ni umuhanda wadutandukanyaga gusa aba ari umuteza abantu abapolisi barakurikirana byatari iki ngira amahirwe nayo ifite nyine famiye inaha ba munyogokuru n'abandi banjye b'inaha bafite amafaranga yesi mani baba umugisha tubabwira ikibazo bafite mama bamwohereza amafaranga arishyura ariko mbere y'uko bakimukurikirana ibaze ko papa yarafunzwe nyine mama nawe nta kazi arwaye ubwo ni njyewe byabiri ku mutwe nkagira ngo turagura inyumu nkaza tugahaha indagara iki ubugari kwari indagara n'ubugari nk'amezi nk'atatu indagara n'ubugari saa sita n'ijoro indagara n'ubugari b'abakuru bawe bo bari barihe babaga ino mu rwanda babaga mu rwanda yego bashiki banjye babaga ino mu rwanda ngembe i Burundi urumva tugarya indagara n'ubugari umunsi ku munsi tugashyiramo indimu nyine iyo twabaga nta mavuta dufite ukazitogosa ugakamiramo akadimu
bas then tukarya ubwo iminsi iri icumi mama aza kujya amahirwe amwiriza amafaranga ariko icyo gihe uke ngo hari kese ya papa ya moto yibye koko seria yibye yeah sure kandi kwari kugira ngo asove asove famiye iki mama yaramaze kubyara kabiri abana bapfa arwaragurika bro mane bakajya mu baganga bose ngo barebe ikibazo afite yaba abakinyarwanda abakirundi ubwo ndavuga abapfumu yaba abaganga ba kizungu yaba iki ariko amasengesho mane biranga ariko at the end nyine yaje gukomeza gusenga biza kuba fresh abyara umwana arakura nanye ndakura nza kugaruka mu Rwanda biba ngombwa ko papa nawe yaje gufungurwa moto iraboneka kugira ngo bamufunge n'abantu bamushize i Burundi hari ibintu bita FNL na sendede cyo gihe byari bi mana byari bigikomeye byahatari bigikomeye ku buryo ninjoro wararaga wumvi barasana gusa n'imana nk'umuziki mana bakarasana byahatari ugashaka kujya kuri toilette aho ngaho wicaye ukabishaka washaka wagerayo bikanga ukagaruka ukagaza kuryamya hasi kugira ngo ukubone amasasa guca hejuru turenda mbwira mama ndabona hano ibintu bitameze neza kansubire mu Rwanda nsubira kwa nyogokuru wanjye ngeze kwa nyogokuru naho nyogokuru wanjye nyine ndabizi famiye yanjye nibone iyi nkuru wenda simbizi ariko niko kuri kwabaye kandi ndanamushimira yamfashe nka muka data nyogokuru ibyara mama yaranyangaga cyane ku buryo navuga muri bintu by'amafilme ari mu bantu bankomeje bituma mvuga ni ngomba kuzakora sinema byanze bikunze nkava mu myitozo saa kumi n'ebyiri nasanga yageze mu rugo geti bafunze yageraga mu rugo saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri n'igice bakaba bafunze ubwo ndararahe muri dushe cyangwa muri toilette cyangwa mu gikoni inzu babaga bayifunze kuko inzu twari dufite yari ifite main gate ifite n'akandi ka gate imbere ko mu gikari inyuma hari akandi kazu k'abapangaye ku buryo abapangaye ntaho bahurira n'inzu yacu sanga yanyingiranye aryama muri dushe cyangwa mu gikoni bwene aryama mu gikoni cyangwa muri dushe nasanga igikoni bafunze na gate indi ya kabiri ariko umukozi hari igihe yankoreraga diru agafunguye ninza njyambe wenda nkanasangamo n'ibiryo sometime ariko hari igihe ibiryo yabibikaga mu cyumba cye mani ubwo mu gitondo ndi bujya ku ishuri kandi nigaga mu wa kabiri segonderi hajya ku ishuri arakivugiza no narigeze segonderi urugeze segonderi Portugal yakumunigaho biza aba groupe scolaire akumunigo ndi bujye ku ishuri mu gitondo ubwo bagafungura bagasanga ndyamye mu gikoni akamenaho amazi yamenaho amazi abyuka tu byose umuhoye ngo uzasubire kwa nyoko ntabwo nakubyaye ntabwo byose ariko se bibi unyangira iki koko ati uzasubire kwa nyoko ariko subiye inyuma gato ndibuka igihe mama yaramaze kubyara uwo mwana wa kabiri umwana uwo wagize amahirwe akavuka baza kumubyira ati tukohereje amafaranga ishyura ibyo bibazo byose ufite uze mu Rwanda tugufashirize mu Rwanda ntabwo twagufashirize i Burundi araza turabana noneho mama bakamurarishanya hamwe n'abakozi aje mu Rwanda bakamurazanya n'abakozi noneho okay abakozi nabo ni abantu yes ariko hari icyubahiro ngomba guha umuntu sorry bro naravuze ni ese kubera iki uri kucyufata mama gutya